Ikintu umuntu aba afite. Uriya aracyari mu by'abasheri. Ase uracyankunda koko? Ako muto, uzi urukundo nari ngufitiye koko? Basi makisi. Ewe chérie muto, igisambo cy'ubu umuntu isi ubundi atabarwa nandera. Reka umuhambirwa nanjye mukuri. Ukancika sha. Ayiwe, aranyibye umuhambirwa. Aciye hese ubundi? Ubura umuhambirwa nkatiye he? Ariko se ubundi bagiye muri inzira y'abazimura? Ariko iyi nzu ntabwo nayinjiramo. Se ubundi ubu nyinjiyemo mu kigo akamfatiramo n'abazimubera? Uretse ndicara hano mpaka mutegereze, mpaka asohokemo. Umva ye mujura, eh ngwiki, harimo n'abazimusha. Reka noneho nigende, ariko nisubiriyeyo. Ariko se ubundi atinya ubundi ni iki? Kariya kazingo k'uruzingo rubi niko kanyiba, ngiye nkahomba ibyanjye njyewe Derek. Reka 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 sha, ntabwo wanjyana ibyanjye, ni ukuri kw'Imana. Ariko se ubundi umuntu nkanjye ngiye wanyiba? Sohoka! Uruzingo rubi kanyiba, gahambirwa gutwa n'inkuba, harimo abazimu we. Sohoka, sohoka!